muraho neza nk'ibisanzwe ni Japhet cyangwa Raissa uyu munsi nabatembera mu Kicukiro Kabeza kubera cyane ari Raissa nyuma ya ni muri Raissa Rio East ibibanza byiza amazu meza ni muri Raissa Rio East nitwe tuguha ikibanza cyiza ugatura neza ku giciro gito cyane niba ufite umutungo wifuza kugurisha gana Raissa turagufasha inzu zigurishwa n'izikodeshwa n'ibibanza byiza byose turagufasha wifuza apartema nziza yo kubamo gana Raissa Rio East y'amadolari gusa inzu bitwaye iki bikabikwinjiza amafaranga twahato n'ahantu tumeze neza dukora amafaranga menshi banki iyo soza umwaka ugane Raissa Estate ufashe ushobora kudakunda iyi nzu bashyizeho uyu munsi cyangwa se ejo ariko icyo musaba kubona nayigisha ya ndetse nasanzwe kugira ngo umunsi ku wundi ubona icyo bashyize n'abatinde rero ifite ibyumba bine tuwarete eshatu reka mbanze mbereke sesa bimeze gute ibyumba bimeze gute hanze hameze gute ahasigaye n'ubu nzikuza aho umukobwa mwiza abantu ntamwageze hose abereke murakoze cyane Gana Raissa Rio East Gana Raissa Rio East Gana Raissa Rio East Gana Raissa Rio East ibibanza byiza amazu meza ni muri Raissa Rio East ibibanza byiza amazu meza ni muri Raissa Rio East nizere ko ino nzu bayibonye ndetse barayikunze. Iyi nzu ni nziza cyane iherereye hano
Kabeza Kicukiro. Ahantu ni heza cyane, iyi nzu bayikweretse, twakweretse mu nzu ndetse tukwereka muri salo, muri saramanje, mu gikoni ndetse n'ibyumba. Ubu rero tugiye kureba hanze uko hameze, tugiye kwereka ukuntu bifata ahari iri ku muhanda ndetse iri kuri kaburimbo. Muze tujyane kubereka inzu ku muhanda ndetse dore wa muhanda wacu kaburimbo ngiyi. Iyi nzu iri ku muhanda ndetse urabona ko iri muri karitsiye nziza. Ubu rero tugiye kubereka inzu uko imeze. Aha nibwo ubona bwa bwiza bwa yanzu yacu, urabona ko hagaragara neza cyane. Iyi nzu ni nziza cyane. Akarisho k'iyi nzu ifite rooftop hejuru, ariko ntabwo turi bugeyo. Bigutera amatsiko yo kuza kureba ino nzu. Tugiye gukomeza tubereka iyi nzu, tugiye kuzamuka hano tubereka iyi nzu. Urabona ko ifite amakaro meza cyane, hafite design nziza. Ushaka wazamukira hariya ndetse wazamukira na hano. Hano hantu ni ahantu wakiyicarira uri kumwe n'abashyitsi, inshuti zawe zagusuye. Ni kimwe n'ahari hejuru, ni ahantu wakiyicarira uri kumwe n'inshuti zawe cyangwa se abantu mwaje kuganira business, muri kuganira kugira ngo mwumve akayaga. Hano hantu ni ahantu heza cyane. Urabona ko hafite amakaro meza cyane, hafite design nziza, uri kubibona design nziza cyane, uri kubona amakaro, hagaragara neza cyane. Ahantu ni heza cyane ndetse iyi nzu ntigucike. Ahantu ni heza, tugiye gukomeza tubereka muri salo ukuntu hameze ndetse urabona imiryango ukuntu ari myiza cyane, hagaragara neza. Ahantu ni heza cyane. Tugeze muri salo. Iyi salo ni nini cyane, iyi salo ni nini cyane, ahantu ni heza cyane. Aha ni ahantu washyira televiziyo ifite design nziza cyane, aho washyira imitako. Urabona ko ni ahantu washyira imitako. Hano ni henshi cyane ndetse hano hafite design nziza cyane. Hano hantu ni heza, televiziyo yose waba ufite yakwirwamo. Ndetse dufite n'ahantu heza cyane, urabona ko ifite amakaro meza, ifite amabara meza y'amarange. Uri kubona design nziza, uri kubona design nziza, reba amatara ukuntu ari meza. Ahantu ni heza cyane, ni ukuri ndahabakundishije. Nizere ko iyi nzu wayikunze. Ahantu tuvuye hanze tugiye muri salo, nizere ko turi kumwe nawe kugira ngo ubone ubwiza bw'inzu. Tugiye gukomeza tubereka muri saramanje. Dukomeye tubereka muri saramanje. Hano hantu ni heza cyane, ni hanini ndetse hagaragara neza cyane. Urabona ko umuntu yamaze kurya, hano hakaba wakaraba, ndetse n'iyo umuntu atangiye kurya agomba gukaraba kuko tubizi neza ko isuku ari ngombwa. Urabona ko ino nzu ni nziza cyane ndetse ifite saramanje nziza nini, intebe zose washyiramo zajyamo ndetse imeza yose washyiramo yajyamo. Urabona ko ifite parafo nziza, ifite ahantu hagaragara neza cyane. Ni ukuri iyi nzu ntigucike ku mafaranga make cyane. Iyi nzu ntigucike ku mafaranga make cyane, kuri miliyoni 180. Irereye hano Kabeza Kicukiro. Ntigucike, ni inzu nziza cyane igaragara neza, iri ahantu heza, hari abaturage beza cyane. Iyi nzu turayigushimira. Ubu rero tugiye kubereka igikoni. Igikoni cyiza cyane, ni cyiza cyane, kwa kundi uba uri guteka ugashaka kuzana ibiryo bicisha hano, ukaza ugahita ubizana muri saramanje. Urabona ko iki gikoni cyacu ni cyiza cyane, gifite ahantu hanini cyane wabika ibikoresho byawe. Ahantu ni heza cyane, ni hanini ndetse hari ahantu hafite amakaro meza cyane, hafite ukuntu hagaragara neza, hafite ukuntu hagaragara ndetse haba ari igikoni kinini cyisanzuye. Igikoni ni cyiza cyane, hari utubati twiza cyane dufite design nziza ndetse ari twinshi cyane. Urabona ko ahantu hose hari ahantu wabika. Urabona hano hose ntabwo wabika, hano hejuru n'ahantu wabika. Ni ukuri ntabwo ibintu byawe byapfa nabi cyangwa se ngo byangirike. Urabona ko hari heza cyane, ni ukuri iyi nzu ndayigushimiye. Twatangiye kubereka icyumba. Iki cyumba ni cyiza cyane, ukuntu iki cyumba gifite cyiza cyayo. Iki cyumba gifite dushe na tuwarete, ariko iki cyumba kubera ko kiba gifunze, urabona ko umuntu uvuye muri salo cyangwa se muri saramanje yakoresha iyi tuwarete.
kandi ntabwo nabwo yareba mu cyumba, kino cyumba kiri hano. Ni ukuri hano ni byiza cyane kubera ko umuntu hari ukuntu ashaka kuza kuri toilette yavuye muri salo ari umushyitsi, atari ngombwa kuza akatajyamo mu cyumba. Kandi iki cyumba ni cyiza cyane, kiri iruhande rwa salo manje, kiri iruhande rwa salo. Umuntu ushaka gukoresha tuwarete yayikoresha. Urabona ko n'iki cyumba kubera ko gitandukanye, harafunze. Hano winjiramo ni icyumba cy'abashyitsi, ushobora kugira igihe cy'abashyitsi cyangwa se ukakijyana n'icy'umuntu wundi, ariko kino cyumba ni cyiza cyo ku mushyitsi. Iki cyumba ni cyiza cyane, gifite amarangi meza, amadisani meza, ifite amakaro meza, hano ni heza cyane. Ni ukuri hano hantu hagaragara neza cyane, ndetse iki cyumba ni kinini, ni cyiza, kigaragara neza, ndetse kiri n'ahantu heza. Ikodoro muhagazemo ibyumba bitatu, harimo ibyumba bibiri bisharinga tuwarete. Ubu rero tugiye kubanza kubereka icyumba cya mbere ukuntu kimeze. Icyumba ni cyiza cyane, cyiza cyane, ndetse gifite uburiri kisanzuye. Kino cyumba gifite amakaro meza, gifite amarangi meza, hagaragara neza cyane, heza, hafite ukuntu ari ahantu heza, ndetse urabona ko hafite ukuntu hagaragara neza cyane. Iki cyumba ni cyiza cyane, ni kinini, ndibaza ko igitanda cyose cyakwirwamo. Iki cyumba ni cyiza, ni ukuri icyumba ndakigushima. Mbabwira yuko iki cyumba gisharinga n'ikindi cyumba kimwe tuwarete, ari cyo ngiye kubereka. Icyumba ni icyumba gisangira dushe na tuwarete na kiriya icyumba nacyo urabona ko ari cyiza cyane, ndetse kigaragara neza cyane, gifite amakaro meza, amarangi meza. Kino cyumba ni cyiza cyane, kigaragara neza, ndetse kiri ahantu heza. Ibyumba bimaze kubereka, nababwiye ko bisharinga dushe na tuwarete. Dushe na tuwarete ni iki ngiki, urabona ko ni hanini, ni heza, hafite amakaro meza, hagaragara neza, ni heza, ahantu ni heza cyane, ndetse hafite ukuntu hagaragara neza. Ni ukuri ni kwa kundi umuntu avuga ngo agiye mu cyumba cyaje muri tuwarete, ahantu ni heza cyane, hagaragara neza, harisanzuye. Ni ukuri ahantu ndagushimiye. Tugeze muri cya cyumba cyiza cyane, kinini, kiba kiri ahantu heza. Icyumba cyitwa master bedroom. Iki cyumba kiba ari cyiza cyane. Icyumba nagikundiye umuntu aje gukora tuwarete, cyangwa se umukozi wawe aje gukora dushe na tuwarete. Urabona ko icyumba cyawe kiba gifunze, nta muntu ushobora kwinjiramo, umuntu kereka wowe se cyangwa se umubwiye ngo yinjiremo. Urabona ko gifite dushe na tuwarete, umuntu yaje akakora icyumba cyawe gifunze, ndetse nawe ushobora kuza hafunze kugira ngo wumve ko icyumba cyawe kiri mu mutekano. Urabona ko hano ino dushe na tuwarete ni hanini, ino dushe ni nini cyane, hagaragara neza cyane, hari amakaro meza, ni heza, hagaragara neza cyane. Tugiye kubereka icya cyumba. Urabona ko icyumba ni kinini, ni cyiza, hagaragara neza cyane, kirisanzuye, gifite dizayini nziza, gifite amarangi meza, gifite amatara meza, gifite amakaro meza, ndetse gifite na garderobe nini cyane wabikamo imyenda yawe. Urabona ko garderobe ni nziza, ifite akara keza, ni heza cyane. Garderobe ko wabikamo imyenda yose ushaka, ndetse nyinshi cyane. Aha ni heza, ngenda nakundiye. Mbibutsa ko ino nzu iherereye Kicukiro hano Kabeza, turi kugurisha $180,000, ndetse harimo ibiganiro. Iyi nzu ni nziza cyane, ntigucike, iri ahantu heza, ndetse iri kuri kaburimbo, ifite ahantu heza hagaragara neza. Ni ukuri ntagushima, ahantu heza hagaragara neza, ndetse umuntu ushaka ino nzu yagambaga kuri iyo nimero ubona kuri sikirini yawe, cyangwa se ukatwandikira. Raissa, Rio Easted, Ghana Raissa, Rio Easted, Ghana Raissa, Rio Easted, Ghana Raissa, Rio Easted. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio
byiza amazu meza